Hanyuma se wari macha muri yo muri stand amahoro amateka randi ko cyangwa nabwo yandiko amateka randi ko ngere muri stand gisanzwe hegiyo iyi ni cyasha ariko nabwo yandiko nabwo ndeje ngiye gifunda yaiko nabwo yaje muri kwa macha ngiye gukina filime yo musanzwe wacu ko nabwo yashima fite ego onye wa ni wacitse okay ngo bimeze bite muri apere ko nashimo kuye dukuze dukuze mba mubwire icyo nabwire igihe ikipe Rayon Sports mbonyere na pia yayo sabyo yoze